Mwa bantu mwe, nkuru ingezeho none ahangaha niyo umukobwa wanyu, queen wanyu Shaddyboo. Shaddyboo uyu nguyu ngo yaraye ahuye n'uruva gusenya. Uyu Shaddyboo rwose ngo hari agahungu kitwa Yugi umukaraza, akangaka ngo bari bamaze iminsi rwose baziranye ngo ari amashumi. Hanyuma aka gahungu ngo karamureba, karamureba, karavuga ati: "Igihe nahereye nkubona ubwiza bwawe ugenda wibaransa mu muhanda n'iki n'iyo nzobe yawe, Shaddyboo, rwose uyu munsi ntabwo uri buncike." Agahungu kitwa Yugi umukaraza ngo kagiye kakugurira ikintu bita ikiyoga cya kirimbuzi cyiza cyiza. Ntumbaze niba ari muri ture, niba ari ncunga umuntu, niba ari sinzi unamiye, iyo nzoga nayo iyo ariyo. Hanyuma ngo umwana arikora, amanuka kwa Shaddyboo mu rugo, arangije abwira Shaddyboo ati: "Giza hino utuntu tw'uturahure nkwereke ikinyobwa twiba twisomera tuganiramo gake gake." Ngo baje kukigotomera rero, Shaddyboo nawe muramuzi inyota yiwe, ngo aragotomera, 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 ngo aza kurangiza ngo aguye kawo. Hanyuma ngo baba bararyamye ubwo. Ariko kuryama ntawe uzi niba Shaddyboo yijyanye kuryama, aka gahungu niba kamukubise ibitugu kakamujyana ku buriri. Shaddyboo ibyo bintu ntago abizi, icyazi ni uko aheruka umuhungu azana icyo kunywa bakicara bakagisoma. Uyu Shaddyboo rero ngo yaje kuruza kurota ngo ashigukira hejuru, ngo arimo yumva byanze bikunze bashobora kuba bakimuye. Hanyuma ariko kandi inzozi zaje kuba impamo, n'ubundi byarangiye ngo asanze ngo hari umuhungu ngo wamutamiye. Uwo muhungu nta wundi ni Yugi umukaraza, nk'uko Shaddyboo abivuga, kubera ko ngo yisanze baryamanye mu gitondo, ariko Shaddyboo ngo yakwisuzuma neza agasanga ngo bakimwibye. Shaddyboo akaba atabaza avuga ati: "Nyabuna narindi no mu gihe cy'uburumbuke, aka gahungu ka Yugi wasanga kambirangije kandi narindi mu burumbuke, none ubu kaba kagiye kuntera undi mwana wa kangahe, dore kagisanzwe yifitiye babiri uno mubyeyi rwose." Ati: "Yugi uyu nguyu yampemukiye, RIB n'abandi bashinzwe kundenganura mu ntabare, aka gahungu ka Yugi rwose kakinyibye, none ndatabaza." Yugi akaba ari agahungu rwose k'agahanzi nako gafite uturirimbo tugiye ari twiza rwose, mugende mugasure. Ariko kandi Shaddyboo aragira ati: "Kakinyibye rwose, mana yanjye, ndatabaza mu ntabare."